mwana wanjye rero nkomeje kukumbwira nagiraga nti aho uniga uhasanga umuhogo, nibyo bivuga ngo ntuzigere wangiza ikintu icyo ari cyo cyose wibwira ko nta mumaro gifite, ejo utazasanga kigufitiye akamaro. Naho kandi aho umukecuru atoye uruhindu ahita uruganda, aribyo bishaka kuvuga ngo nashaka kukubwira ko aho ugiriye amahirwe ntukagire ngo niko bizahora. Gira impagarike n'ubugingo rero mwana wanjye, ugire amahoro.